Motari, urangonze. Va kuri moto, va kuri moto nkwereke, va kuri moto nkwereke. Urangonze njyewe moto. Bande kuri moto wa kigabo, rekura moto, rekura moto. Reka nsenyere karuno rugabo, wowe uraza gusinda muri uyu by'abasinzi bigize wowe sha, wowe uraza wigira ngo wasinze, wowe wasinze. Urabona impanuka warunkoresheje wowe? Kandi ari wowe ungonze. Urabona impanuka warunkoresheje wowe? Wasinze wa mukinga. Se moto wowe, kandi vipi zawe, urangonze. Uriya muhanda ni uwase uba uri kuza gusindiramo? Mwana se, ubundi reka nkubaze moto. Uriya muhanda ni uwase wowe. Inzoga zanjye mwana. Uriya muhanda ni uwase uba usindiramo. Ubu iyi nzoga njye nyimene iyi nzoga wowe ubibone. Mpereza inzoga yanjye kweri, inzoga yanjye. Reka nkubwire ko nari nkugonze, buriya sinari gufunga, si wari unesha ibibazo hejuru yawe. Umva nkubwire rero motari. Urambwira iki? Urangonze. Iyi nzoga we nyimene, nyimene we, nyimene cyangwa nyikumeneho iyi nzoga ubibone, nyikumeneho. Mota, wampaye inzoga yanjye. Utazongera gukinira mu muhanda wa leta n'undi munsi, jya usindira kwa so. Mota, ese ubu mota, ubu koko. Ase ubu mata, ubu se mata. Rega ruracyari kunywa nani? Iyi nzoga nyikumeneho wowe. Ukuramenye inzoga. Nk'aya mahero yaraneje impanuka, wowe uzi ko Imana ugira ni uko nageze hasi, bundi iyo nagera hasi ntabwo guserera nawe. Wowe kankubwire wa mugabo rero, wowe kugira ngo umenere inzoga wananyica ikava mu nzira. Ako waba ugisinze wowe, nkwereke, wowe wankwereke nakwiye none uri kumenyera mbega agasuzuguro kaja bati. Yewe, nkubwize ukuri rwose, ntabwo urancika, urangurira inzoga yanjye. I don't want peace. Kazu. I want problems always. Ukorera iki Imana yanjye mukubita urushyira umumare mwinshi? Mba nkubwire. We nkwereke wa mugabo. Inzoga yanjye. Jya hasi. Yewe nkwereke. Mwana wawe, ariko abaturage. Wasize. Reka ngo sora abasinzi n'undi munsi batazongera gusinzira mu muhanda. Uramugonze nanagize no Ibi binazi zikaba ibyo Uzi ko watuma polisi bidutera gusanga hano. Ibi binazi zikaba ibyo bidutera ibibazo. Rwose mbabarira, uze twigere, ureke uyu muntu w'umusinzi. Wari ubonye ibintu yaradukora. Nyine yarabidukora, ariko reka. Ubu iyo tugwa hasi sinari None se kuba. ubu ngubu polisi dusanze aha ngaha wavuga? Motari, sigaho rwose, vuye tugende pe, ibyo bintu urimo ntabwo ari sawa. Motari yaragonze. Kera kuhasiga ndikubise bikagira inzira, ibigoryi nk'ibi ndabirambiwe. Mota, koko wambabariye kureba guserera n'uyu n'ubundi muturage. Wabona n'ibyo kiri kwigira. Reba ukuntu umugize, uramugonze, ukomeje gusererana nawe koko. Mata koko. Wambabariye rwose. Urushyira. Mbabarira, gukomeza kumukoraho. Ariko nkawe urasa muvuga. Oya, Mata, na buriya nkugusha sinjye nari Reka kuwanywa. nkubwire, Ujyana reba kwa muganga. umuturage w'abantu uramuhemukira, uramugonze nubwo yanyweye. Ubu se nk'iki kinazi iyo tugwa wenda mutangi ikangirika, buriya Sigaho nari rwose, mbabarira kugikora. kongera kumukubita pe, udatuma uhura n'ibibazo birenze ibyo ukoze. Urangonze. Ko cyane, reka rurasa. Oya, mureke rwose. Mata, uri mu biki? Mumbarize rwose. Eh? Man, nawe n'urunazi ruri kundi rwanesheje umutwe, man. Ninde Igenda. wataye moto ku muhanda se? Igenda. Eh? Igenda utaye muri moto, man. Mu bigaragara Uretse uragonze. nyine nkubwire. Icara hano, Uretse icara, icara hano. umva nyine. Nawe ucare hasi. Oya, njye ntabwo nakwicara. Icare, Wapi? ah. Wapi? Ubigenza Uretse ute, moto? ngusobanurire. Manzi, Uretse ngusobanurire. ngusobanurire. Urasobanura Uretse iki? ngusobanurire. Wowe uragonga umuntu ukamwica, warangiza ugakomeza gutya. Uretse ngusobanurire, kandi nawe nta burenganzira bwo kufata mu mashati ufite. Uzi icyo ndi cyo se? Icyo waba uri cyo cyose. Ngaho manza wicare. Uretse rero nkubwire, ariko nuko Ngaho mbwira uko bigenze. Gira vuba, gira vuba. Umva rero, reka Manza ukuremo n'icyo mbere kikasike. na mbere. Kuramo kasike. Mbere na mbere banza urebe uyu muntu turi kuvugana uko ameze. Ni wamugonze nyine. Nawe. Umuyobozi, mumbarize rwose, umumotari ntabwo yoroshye. Ariko we nk'uko twari Ngaho. dupfanye si yaratumye dupfa, ariko ndebera Ariko ibigambo nsanzwe uba ufite. utoroshye. Ziba aho Sobanura ikibazo ngaho. cyawe. Umva ukuntu byagenze, iki kinazi kiraje kinyitambika mu muhanda, ndukozaho ipine, ariko twari dupfuye twese. Mbese urumva kitari kinejeje Yari ibibazo? yanyweye gutya se cyangwa niwe uzimaye kugira bigaragare ko wagize? Ase none uyu mugabo we ni gatikira, none ubu ninjye nzimusutsemo yahita asinda gute? Kuko uramujyana kwa muganga. Amajyana kwa muganga, iki kigo nyijyana kwa muganga, kuba ufite kontake zanjye se bivuge ko moto Bigenze ifite? ute sha? Njyewe uyu muntu yari ametse, ngiye kubona mbona agonze uyu muntu, arangije amushorerana n'inkoni byose amukubita. Ese Yaje amukubita? Aje amukubita rwose, niwe umwandagaje gutya. Kigenzi noneho Hoye mwakabyara. Ntabwo woroshye, mata. Sobanura ukuntu Muyobozi, byagenze, vugisha ukuri ukuntu mumubwire byagenze. neza. Vugisha Uyu muntu Ariko moto waretse gusakuza. Buretse nawe. Gusakuza. Ariko wa Simwari muri mugabo, kumwe? sinkuzi nawe. Simwari muri Ntabwo kumwe? Si mwari muri kumwe? Twari turi kumwe. None bimeze bite? None. None si kujya ku Nese wowe ushyigikiye ibinasi bigenda bikitambika mu Gusinda muhanda, ntabwo bikagenda bisobanura gusindira mu gukubita muhanda. umuntu. Ariko nawe Bari nakubise. kumukuramo Hari ugakomeza. ifoto werekana yuko namukubise se. Nsanze muri kumukubita. None se wigize Kumukubita se wabonye Kandi umugenzi ufite wese iki namukubise se? Eh? Muyobozi. Wabihamya ko namukubise? Bamukubise ibishyi n'imigeri. Ngavuga. Ariko se wavuga wicaye nawe? Ndebera ubu se nk'iki kirazi wagishyigikira mu gutwi. Narimo nigendera arangunga. Discipline y'akazi mutozwa Buretse kugonga ngaho, abantu. buretse wa mugabo, buretse Buretse nawe ndetse ikinisho buretse umuntu. natwe ndareka nze mvugisha uno mugenzi. Aya, Nari muretse bitangiye. ndashaka Cisha kugira make manze. ariko. Cisha make manze mukwangije umuntu. Arambwira. Eh? Njyewe Uyu muntu njye ndabyemera ariko ko si cyo kigo namugonze. kitica. Njye ndabyemera ko namugonze. Na ndabyemera ko Kumukubita namugonze. byo wabitewe n'iki? Kumukubita njye nta mugenzi ntabwo iki kiciro Kandi umva kiba uracyakana kandi aribyo. Ntabwo namukubise, ariko namukuye mu muhanda muzana hano, ariko njye ntabwo None se kuki namukubise. utahise ukomeza ngo Ubu ugende? se ubu waba wakubise umuntu akameze? Hano nibyo. Njyewe nanatinyutse nkamukushyira mu rushyi, izi nzoga zose zahita Arimo zimuha. Ngaho ngo buretse tugende nawe. mu bwenge. Ngaho buretse, reka nze n'umutima. Yanga ugende, moto ndayifite. Yewe muyobozi. Ubundi wowe wanywereye hera. Mbwira, wari ugiye kumbwira iki se? Icyo ngiye kukubwira, nagira nyine ugende wumvikane uriya mubosi, niba ari n'umuyobozi simbizi, urebe yuko hari ikintu yakumarira kuri uriya musinzi. Wese uri kubyumva? Ese uriya mugabo kaje aje adusanga, ubundi se uriya ni umuyobozi cyangwa nawe Ikibazo ni cyawe, nawe ugira umutekamutwe? amahane. Wowe ugenda Ubundi reka nkubaze, ubundi wari ugiye he? Kera hari umutipe nari ngiye kwirebera nyine ruzungu tu. Wari ugiye kwirebera ruzungu? Fo. Bye bivuze iki se ruzungu? Nyine tukagira nyine. Mayi na data, mukagira iki? Man, wowe niba udafata ubwo nyine nta kundi, wowe kora ibyo Noneho ukora ujye bivuge kureba yuko uri indaya, wari ugiye kureba umutipe. Nta umusore. kibazo, bivuga uko ubyumva, icya mbere nuko nari ngiye kugira nyine. None se njyewe uri kubona ndi kugutinza? Reba biriya bibazo nanjye ndimo. Man, Rero ntinza uretse mbanze kandi nyemurane wowe nabyo. nabonye uri Umva rero, ahubwo n'umuntu nkubwire. man. Uri Umva umufakini nyine, umva man. nkubwire, Wowe ubona umuntu umva nyine nk'uriya nkubwire, ukamugira kuriya umva nyine musinzi. nkubwire. Ahubwo wowe urabona nta nubwo uri no kumvuganira. Ihangane umvuganire, ndakugurira akantu, sibyo? Niba n'uwo mutipe ari amafaranga wenda wari ugiye ngo musambane anayaguhe, njye nta bindi ndayaguha, sibyo? Ako kantu ko gusambana nyine ntabwo Umva, wubashye. Ntabwo ari neza nabi. Tugende ntari wumvugire, ndebe ko nava mu maboko ya ruriya rugabo nigendere. Urabona nigize idage, nanga guhita ngenda bikiba nihagararaho, ariko ndi kubona biri kugenda bikomera. Wowe tugende umvugire, ndakugura akantu, sibyo? Uranaga amangahe se? Uwo musore ari kurwangaye. Man, ntawe ushinzwe kubimenya. Ese, Icya mbere ni uko reka naga mu nkubwire. ducwa ngiye nkica mu kiro, sibyo se? Uducwa si uwo musore yarenza 5. Genda ngagenda Tugende mwumvikane, nabi icya mbere ni ndayaguha. Ariko nyine wowe umvugire, si wongere. Njyewe ntabwo ari kumenya 10 ugira Ubundi ko yihara. twari dupfanye wamvugira. Tugende rero, tugende. Buri gihe ubundi bakugonga wasinze, bakaguhondagura, ubundi wowe ugira. Umva rero wa mugabo, umva rero. Bigenze bite se? Umva nyine, urabona uyu muntu nta bwenge afite. Niba wenda wowe uri Ubwenge bwarabufite wimupfobya, ahubwo wari kumufata neza ukamugeza Niba wowe niba uri umuyobozi wenda muri izi karitsiye cyangwa uri umugenzi wigenderaga, mbwira uko ubyumva, ibibazo twabigenza bikemuka. Keza unose njye nakora iki? Ngange Icya mbere cyo ntabwo Nyine ngaho ngwino umbwire Uretse- ukuntu tubigenza cyangwa Rwose ubyibone. mubyumvikane muyobozi rwose, Eh? mubivugane neza nyine mubikemure. Nkubwire motari, sindi umuyobozi nta n'icyo ndi cyo, ariko urebe ko wahemutse. Ese rega ni ibibazo man, ko impanuka nta muntu aba yayiteguye. Ariko Uko nayikoze niko nawe wakoze wayikora. amakosa rega, wari kwita ukomeza ukagenda Ese basi cyangwa ukamushyira ngaho ku mbwira. ruhande. Nese wowe basi tubigenze ute? Kugira ngo Basi rero uriya simuzi, uriya muganga munsi n'undi musinzi turamuzi. Yambwira. Kugira ngo ngwe ko nacyo kuba wari wayitaye ashyiraho akantu, ubundi nanjye leta nikomereza ugende ufate uriya mukobwa wawe mugende ubundi. Nguhe akantu. Hama akantu, bitabaye ibyo kunakenda yihamana, ubundi nguteze polisi baguhane cyangwa moto bayitware. Njye nigize ikigori kuba nahise ngenda. Eh, wowe wikwicuza, ariko ntuzongere gukora amakosa rero. Ibibazo byose si Eh? byari kuba aho ushyiramo nimero. Uyu utaha ujya umenya ubwenge nawe. Ngaho reba ayo ngushyiriye. Ariko abamotari b'iki gihe mwarasaze. Mwese urumva 5 byamariye? I want problems always. Shyiraho 10 mwana, 10 se nutashyiraho ndi kugura iki nawe? Eh? 10 turi kugura iki? Nutama 10 ntabwo Eresa ngo. ko nacyanjama. Urashasa nanjye Ase man, kundengera reka rwawe nkubwire ko wari unyatse akantu mwankugura. Nose 5 anywa iki mwana? Uzi ko atanakigura ubunyobwa ku muhanda? N'ubundi si 5 nubwo akigura ubunyobwa. twazahura ejo n'ejo bundi wenda 10 nakugura. Batafate plaque se. Basi mbabara Kuko si gaho wampaye ifate njye nzayagwa man. Eh? Nta kindi kintu mfite, nibwo nari nyiza mu kazi Nibwo wari ukiza mu kandi kazi. n'uriya mugenzi Ubutaha ndabizi ntuzongere nawe gukora aranyataka. amakosa. Ntarema. Wagenda ubwira uriya mugenzi muhite mugenda. Ntarema. Mwagenda, ariko mujye mumenya. Ubu ni ubugoryi. Ubugoryi bw'iki? Bwose ninjye nabwitema. Nagenda nyine, ugenda ufata uriya mugenzi wawe. Ayigende. Mugende. Nuko nawe nzanye N'undi ubunyamujyi bwa dani. Nawe unyamujyi moto. Igendere nyine. Narasigara. A few moments later. Motari arangonze none arangendanye n'uwari unabaye none ndamuzi.